so kwa mbere jenoside ihitiba mu kwa kane nyine karakana gato kagahinja nari mfite kumuturanye twari duturanye ari umugabo twari duturanye bitaga gatana bamusanze mu nzira po kwebwe tu nyine no kumva ngo umuntu umuzungu wagira gutyo uti yewe muntu wagira gutya wareba ukabona ni wa mu Faransa n'imbunda guhagaze hejuru niki cyose ariko kubera kuba abagabo baducunze bareba aho mu kobwa mwiza yinjiye nyine bagiraga ati tutsi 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 nicyo zina bari bazi tutsi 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 bakaza bakagwa ubwo bakagukuramo bakajya kugukorera ibyabo bashaka